Muzamukunda mukamufasha gukubura, yabyara mukamuhekera, mugasangira mu nzu ye nta mashyari arimo, mwifotozanya nawe uko mushaka. Twagiye. Ha, ngaho. Umushyire hagati. Aho. Urukundo rwogere rero. Uwo mubyeyi atereka nanjye negere umugeni, ati mumpe rugari negere abageni, kuko arakoze cyane. Ako nako ndakabahaye. Reka mpamagare famille tujyanemo mfasha. Reka mpamagare famille Gasatsi, mpamagare Matata, mpamagare Isake, mpamagare na babyara be bo kwa ba nyirasenge, bihute. Nahamagaye famille Gasatsi, mpamagaye Matata, mpamagaye Isake, mpamagaye na babyara be bo kwa ba nyirasenge n'abana ba nyirasenge, mushiki wa se. Nyamuneka mwihute namwe tugendemo neza. Abantu bari butanga impano, nongere mbibutse ko iki gika n'ingihumuza ngishoje ndaza kubanza ababyeyi ku mpande zombi. Ababyeyi umwana w'umukobwa baratanga impano zaba imbuto, yaba abiri, ijambo ry'Imana n'indirimbo, batanga igitabo ku mirire ndetse n'inama zigirwa itorero. Ariko kandi turaza gukurikizaho wa mucyo wacu w'umwimerere, turaza gutanga inka twubakira abana tubashingira umuganda. Dore uko tugiye guhagarara. Famille Gasatsi bajya iruhande rw'umusore, famille Gasatsi bajya iruhande rw'umusore, hanyuma Matata iruhande rw'umugeni, Matata iruhande rw'umugeni, Isaac iruhande rwa marene, Isaac iruhande rwa marene. Shaba runyarutse urihuse cyane ntari nahagera, ariko ntacyo, urakoze, Imana iguhe umugisha. Ndashaka kumenya ahantu Isaac ari. Ndashaka kumenya ahantu Isaac ari. Hanyuma ababyara be bose bo kwa shangazi bajya iruhande rwa pare. Isaac ari hehe? Uramuhagarariye cyane wewe. Merci beaucoup. Urakoze cyane. Ngwino dukora akantu gato cyane gatuma abageni barefreshinga. Muze dukora akantu gatuma barefreshinga, hanyuma twihute, twihute kuko nibyo byiza. Hey. Wageze ngo aka kabereho ubusa hagati haraka hagati. Aka tuba tugakoze ngo muhagarare aho hagati. Kabisa. Aba ari byiza ko tugira umunsi, ni umunsi utajya ugaruka, ni umunsi umwe gusa. Aba ari byiza ko munyemerera tukawuha agaciro, hanyuma mu kanya gato tukaza kwibuka ko nanone tuyita fast dance. Ni imbyino ya mbere y'ibyishimo mu birori byabo, bavuga bati tuzarambana, tuzakundana kandi tuzabana ibihe byose, uri uwanjye nanjye nkaba uwawe. Abafite amatoroshi bayacane, abafite amatoroshi muyacane, abafite amatoroshi tuyacana twese mu bukwe, abafite amatoroshi twese tuyacana, abafite amatoroshi abakwe n'abasanga tuyacane. Ati nzakuririmbira ibihe byose. Asante kabisa. Ati niweho wanjye. Ati niweho wanjye. Abatoroshi ari hehe? Ntabwo mbona amatoroshi yanyu.